Reka turebe. Nari nifitiye gahunda, ndi n'umuja mufite gahunda. Uraza umbesha urukundo, wiyambura impindo, kumbura iyuda, utega inda nubikaho ibondo, papa saru kugira ngo undire ihonda. Umaze kundira ihonda, niwo nkunda, uhita ugenda. Ubu mfite agahinda. Wambwiye yuko unkunda, mbonye uri nk'umuhinde, mpita nkukunda. Ubu mfite agahinda, ndetse kunda hari hinda, nsigaye ngenda nkuri guta inkonda. Wamereza urubombe, nakubomba rikamunda ahantu utazirika bande. Ubu ndi umwe mu batipe bateye nk'ibitera, ariko bakatiye umutoto uteye kuriya nka muheto. Ubundi watangiye ibi bintu bya comedy ryari, biti? Mbona bitangiye by'umwihariko kwambara iyi shati. Walla ma people, mumeze mute, mumeze mute? Yes, ni wa muhungu wanyu Kapos, nk'ibisanzwe nigarukiye kuri kamera. Kivugo cyanjye ntimukizi se? Ndi intore cyane, ndi rutagwabiza iminega, udatinya urugamba ruhindanye, usangira neza n'abasanze, agasezera asiga basusurutse, usangiye isaha nabo rwa Gasabo. Yes, hanyuma nkakubwira ngo komera cyane. Reka ntangire mbasuhuza mwebwe muri mu bice bitandukanye by'igihugu, abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburengerazuba, iburasirazuba ndetse n'umujyi wa Kigali, abantu bari mu Rwanda rwa kabiri cyangwa se intara ya gatanu y'u Rwanda, diaspora, ndabaramukije cyane. Yes, hanyuma rero nk'uko mubibona kuri kamera, yewewe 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 yewewe, wa muhungu bari gushakisha, bashyiriyeho amadolari y'amafaranga menshi, ndamwizaniye kuri kamera za Kaposi. Faustinho, Faustinho, nagira ngo nkubwire ngo wa muhungu wawe namubonye, ndetse na nimero ze ndazifite, ndaza kuzikoherereza. Yewe we, nguyu namukuzaniye, arashyushya, ameze neza kundusha njyewe uri kumva mvugira kuri kamera. Ni karibu kuri kamera. Reka turebe. Nari nifitiye gahunda, ndi n'umuja mufite gahunda. Uraza umbesha urukundo, wiyambura impindo, kumbura iyuda, utega inda nubikaho ibondo, papa saru kugira ngo undire ihonda. Umaze kundira ihonda, niwo nkunda, uhita ugenda. Ubu mfite agahinda. Wambwiye yuko unkunda, mbonye uri nk'umuhinde, mpita nkukunda. Ubu mfite agahinda, ndetse kunda hari hinda, nsigaye ngenda nkuri guta inkonda. Wamereza urubombe, nakubomba rikamunda ahantu utazirika bande. Nari nariziritse umukanda, nambura irondo, nkuramo ihonda. Ihonda ryanjye wariye, ubimenye wamfashe kunda. Ubu ndi gusaba katonda buri nayitinga azajya guhonda. Twakoraga ibidudu bigatinda, ukiganyira kuva mu gitanda utaratangira kunyita inindi. None ubu ngubu uranyita inindi, ubundi ugacishamo ngo ndi nk'inkende, ngo uri mu rukundo na Dumba. Muko umva, warakoze kugenda rwose, kubera yuko ubu mfite undi wagusimbuye, ararenze, ni nyiri imiterere itangaje, ni umutima utabakoreye uwa gitare, ni itetero ry'abato, ni urubuto rudatera ivuto, asa n'ukaraba amata, afite beauty nya beauty, apana ya beauty y'amavuta. Wallahi, wallahi, wakiza. Yes, boyfriend, ni karibu nanone kuri Kapos TV. Hari hashize iminsi myinshi byatari, abakunzi bawe bari bagukumbuye, bajyaga bakunyishyuza cyane cyane cyane, ariko twongeye kubonana. Yes, gira icyo ubabwira, basuhuza cyane. Mbo murakoze cyane. Ndacyari wa wundi, ndi nyiri mitoma muri city, gutigita inoti ndiniti, natomoreye Junior Giti, ntawansobanura atari Giti, ndi ambasaderi wa Equity, nadutse ku bw'imodoka ya Vewiti. Sibyo? Ninjye gitipe cy'agatima. Ex wanjye ni Muheto gusa. Muheto niyansabye amavuta, ahubwo yanguriye moto. Amaze kungurira moto, mwitura kunsura ghetto, mwituye kunsura ghetto, yanga kunsura ghetto, yanze kunsura ghetto, nanjye mpita mubwira ngo ito igitipe cy'agatima n'imiterere, mitamukatira. Ubu ndi umwe mu batipe bateye nk'ibitera, ariko bakatiye umutoto uteye kuriya nka Muheto. Yes, mwamwumvise cyane rero. Icyo ni icyivugo cya boyfriend wamamaye Patrick, mwese muramuzi kuva hirya nino. Abadiaspora baramusariye, ab'i Musanze nuko, aba Kinigi nuko, aba mbese umuhungu ni umuhungu w'imiterere koko. Umeze neza ariko? Amgo. Iminsi myinshi kabisa. Iminsi myinshi cyane. Muri ino minsi wari uhugiye mu biki wana? Mba urebye ntabwo ndi kure y'imbuga. Urahari, nuko wabuze kuri Kaposi gusa. Yego. Yego, uyu munsi nanjye nakuzanye, ariko ikiganiro ngira ngo dukorane uno munsi, cyangwa se ibintu nshaka ko tuganira uyu munsi, nagira ngo duhereze Abanyarwanda. Hari benshi buriya bakubona ku mbuga ubu ngubu, ariko batazi ngo byavuye, byatangiye bite, boyfriend yaje ate, ubundi iryo zina ryavuye gutyo nyine, ibintu byinshi byinshi cyane bagiye batazi. Yes. Hanyuma rero nagira ngo ikibazo cya mbere nshaka kwibariza kugira ngo dukomeze ikiganiro cyacu, ubundi watangiye ibi bintu bya comedy ryari, biti? Mbo nabitangiye by'umwihariko kwambara iyi shati, nabitangira ubwo muri rusange maze kubura umubyeyi w'umumama. Yego, mbitangira kubera umubabaro. Yego. Ya, pole sana. Reka tunamubwire ngo umubyeyi agire iruhuko ridashira, Imana imwakire, kandi nawe wihangane, ukomeze kwihangana. Mbese ubwo nyuma yo kubura umubyeyi wagize agahinda, uravuga uti: "Noneho ese agahinda kanjye kagaragara gute, cyangwa se nabasha kwikura mu bwigunge gute? Reka noneho ntangire ibintu byo gukora ibijyanye na comedy." Ni ukuvuga ngo bimaze kuba nakoze akavidewo kari emotional byatari, ariko n'ubundi ari true story. Ari true story. Yego. Okay, nibwo abantu batangiye kuwukunda, noneho baravuga ngo wa mwana afite Imana, ariko wari uri kugaragaza ibiri ku mutima, agahinda ufite. Yes, hanyuma se turabizi yuko habaho ibintu byinshi byinshi cyane byatuma wenda umuntu ashobora kwikura mu gahinda. Hari inkuru nigeze kumva y'umwari wagize atya, afite agahinda, atangira gukina kwa muganga bamutegeka ibintu byo gukora siporo, gukina imipira, iki, birangira yisanze muri tennis ariho afatishije. Hanyuma wowe ni nk'iki cyaguteye kugira ngo uhitemo gukora comedy aho kugira ngo uvuge ngo ngiye kujya mu muziki, nese umutima nka ba Jay n'abandi baraperi benshi, cyangwa se abandi basitari bagiye batandukanye bagiye besereza imitima mu ndirimbo? Wowe kuki wahisemo gukurikira inzira ya comedy aho kugira ngo wenda urebe ikindi kintu runaka? Mbona ukuvuga ngo ngiye nyiri ku ishuri n'ubundi narasetsaga. Yes, so rero kubera narabikundaga byatari, buriya nari umuntu uri kuri spotlight y'ikigo. Yes, abo twiganaga bo babaga babizi. Ni ukuvuga ngo wabaga uri itara mu banyeshuri mbese. Yego. Kubera yuko twajyaga dukora ibintu bisa n'amacompetition, ishuri ryabaga irya mbere. Ryabaga ari ishuri n'ubundi mpagarariye. Uhagarariye. Yego. Yego. Okay, niyo mpamvu, ni ukuvuga niyo mpamvu byakoroheye guhita uvuga ngo reka nce muri comedy, biroroshye, nsanzwe mbikora, ni ibintu byanjye bindi mu maraso muri make. Yego. Yego. Hanyuma buriya reka turebe, turabizi ni amahiti menshi wagiye ukora, ni ibiganiro bya byinshi twagiye tureba. By the way, na hano kuri Kaposi si ubwa mbere uhaje, nuko utaherukaga kuhaza. Ariko wabwira abadukurikiye noneho ubundi, turetse gukekeranya, video ya mbere yawe ni iyihe? Eh? Video yanjye ya mbere? Imeze ite? Ni iyihe muri make? Yaravuga ngo yaravuga ngo ku isahane ntakiriho kandi ureba uru rubyaro, nagusabye ubufasha ntiwamfasha, ngo nkwite umufasha wamfashije. Umfusha ubusa ndi imfubyi, urampfobya ndi imfura, uhora umfeka nk'umupfapfa, murana imfunwe, ngwino umfune ndi nk'igipfizi cy'ipfupfu, nta n'ibipfuri ngo nipfure, ariko shahu wamfashije. Yo. Nawe icyo gihe nimba mbyibuka neza nari nashyizemo na Bruce Melody, ndavuga ngo Bruce Melody ni wowe muhanzi ndetse umuhanga mu guhanga, ngwino uhure n'uyu muhungu maze umuhereze ku kawunga, umuhuze n'ab'imahanga, kagahanga gahangare bariya bahungu badahinga bagahunga ari mu ihinga. Bruce Melody, ndakwinginze, ubanza ahari ndi ikibwa kuva mu bwana naronse ibwene, kuko abakobwa barambwira ngo morana ubwiza, nta bwiza nta n'ubwenge, ndutwa naribwira w'ubwibone wabwanukiye ku bwato bwa Bwanakweri w'ibwana cyambwe yagize ubwiru, ariko shahu wamfashije. Nawe nyibuka neza. Kumva kubera Birumvikana. hashize igihe kinini. Birumvikana, ariko ni gutyo cyavugaga. Yego, ni igihe kinini, ahubwo nawe urakaze cyane. Nturabona se umuhanzi ujya kuri stage indirimbo akayibagirwa pe, ukabona indirimbo arayibagiwe, cyangwa se yaba ari muri interview bamubaza ku ndirimbo runaka akarya iminwa, wagira ngo ntabwo ari we wayanditse. Yego, bibaho cyane, ahubwo naho ngaho uri umuhanga, urazirikana cyane. Rero niyo ngiyo nakoze. Iyo niyo Then, video ya mbere. Ngira n'amahirwe, shout kuri Danizo, yahise ayiyo narayimuhaye, ahita yimpostingira atanagize atamajije Nta ngo kintu urinde. akubajije. Wow. Ndavuga ngo sha urarenze. Shout out kuri Danizo. Danizo muntu wacu, utuntu ukora natwe turadukunda. Bahita Yego, bimutiva. much respect kuba waragize umuntu uzamura, waragize umuntu ufasha, bikaba byaramubyariye ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye. Yes, reka mbashimire ko mwabanye nanjye kuri Ka Positive. Ndi wa muhungu wanyu Rutagwabiza Iminega, udatinya urugamba ruhindanye, usangira neza n'abasanze agasezera asiga basusurutse, usangiye isano n'abarwa Gasabo. Reka mbabwire ngo ndabakunda cyane. Hanyuma ntimwibagirwe gukora like, share ndetse na comment, subscribe yo ni ingenzi, murabizi cyane. Ndabakunda cyane, ciao ciao.